nagiye mbona abantu bakunenga kutagombaga kuzana bino bintu nyuma y'imyaka 15 pa. Yakoze ikosa rikomeye cyane, ibindi byose narabyirengagije. Eh, ubwo yavugaga nde? Mama, eh. Mama kandi areze umwana kuva akivuka. Arangije ikintu yakoze. Oya my dear, hari igihe ibintu birengera, ubwo nyine byararengereye. Mm. Niyo ribiza kubiriho icyo gihe. Mm. Niyo yari kudukiranura. Rikirik yabangirije ubuzima cyangwa se yabamenegetwa yabababarije umutima arangije arabata. Ndibaza kuko ayo makuru pasi arayazi ko Princess Priscilla nawe yababajwe n'uwo babyaranye. Ahubwo wenda Priscilla namukomeza. Hmm. Namukomeza nka namubwira nti ubundi yumvaga biri bugende bite mu by'ukuri. Ko yaramaze kubona ibimaze kuba, ko yaramaze kubona story nyinshi, why atagize umutima ugeze. Hari ukuntu uriya muvandimwe wacu kuko Sabe reka mvuge ngo ni umushuti wanjye cyane kabisa ndabizi. Ibyo ya ibyamubayeho byaba ku wundi nukuri agasenya kubera ko yaciwe inyuma. None se umugabo azaguca inyuma inshuro icumi aguci inyuma inshuro 20 ngo nukuri umugore ngo ntuzasenya. Ndarahiye mbura umwana wanjye. Impore komera makomera rwose. Wow, it's another beautiful day, my beautiful people. Kasi episode niko nitwa rekanezere ko umeze neza cyane ukurikira gahunda zacu zose za Max TV. Nizere ko uri amahoro. Dufite amakuru menshi cyane, dufite abantu benshi cyane tugomba kuganira nabo, dufite ibyo tugomba kubagezaho y'abantu mu Rwanda ndetse no hanze y'imbibi z'u Rwanda. Fata isegonda rimwe urebe nimba warakoze subscribe kuri channel yacu, kuri channel yanyu, kuri TV y'Abanyarwanda. Ukande kuri subscribe n'usanga warabikoze, ukande like kuri no video kugira ngo video zacu zigeze zikugeraho mu uba ambere. Mwagiye mwumva inkuru zimaze iminsi zivugwa, ngira ngo niyo nkuru nshaka yuko duhera mbere uko dukomeza n'andi makuru menshi cyane. Twagiye twumva inkuru ya Oda Paccy ndetse n'umuntu witwa Rick bakazanamo abitwa ba Princess Priscilla. Uyu mugabo witwa Rick ni umwe mu ba producers navuga yuko bafashije umuziki nyarwanda kuba uyu munsi mu byukuri ari umuziki abantu bakunda, ari umuziki wahawe intebe ku Rwanda mpuzamahanga. Murabizi yuko no Rick, no Meddy, no Rick, no The Ben, no Rick, no King James, no Rick, no Oda Paccy, no Rick, nyine ni abantu benshi cyane ushobora kuvanaho Rick Rick, amazina yabo ntitwongere kuyabona kuri scene mpuzamahanga y'umuziki nyarwanda. Yakoze ibikorwa bikomeye cyane, ngira ngo n'umurete z'umwe za Amerika, no Rick Rick, no Princess Priscilla, no Rick Rick, no Kitoko, nyine ni umuntu wafashije abahanzi benshi cyane bakomeye batumye umuziki wacu uyu munsi abanyarwanda bawukunda, bawumva, bakawuha agaciro. Ariko yavuzweho byinshi cyane, yavugwaho inkuru zijyanye na Oda Paccy kwihakana umwana, kumubwira ngo namuvanemo, gutuma umwana avuga amagambo ateye isoni, n'ibindi byinshi cyane. Njyewe numvise bikomeye, mfata umwanzuro wo kuvuga yuko buri wese agomba kubyivugira akavuga uko abyumva. Ari Rick yaramaze igihe atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko muri ino minsi mumaze iminsi mumubona hano mu Rwanda, mwaramubonye ari kumwe na Yago ku rukiko, ubwo Yago yari agiye kuburana ku muntu wari wamutwariye shene ye. So mwagiye mumubona ari mu Rwanda muri ino minsi, ndetse binavugwa yuko ari gukora proje y'umuntu witwa Green P, ari kumwe na ba Maji ndetse na Pifura n'abandi, bari projet ifite makaboko ka The Ben kugira ngo azamure umuvandimwe. Rero njyewe reka mbanze mpamagare Oda Paccy twumve we mu byukuri uko byagenze bite. Mwagiye mwumva yuko avuga yuko hari ama episode menshi cyane yagiye yanga kuvuga, ariko uyu munsi yatwemereye yuko ari buze kutuganiriza, nta kintu na kimwe aciye ku ruhande, ari buze kubituganiriza byose uko byakabaye. Reka twakire, reka tumuhamagare. Ngibyo birakureba. Patuwa ikaze kuri Max TV. Urakoze cyane Pizo. Umeze neza? Umeze neza cyane ndashimye. Igitondo kimeze gute? Igitondo kimeze neza, usibye mama akantu k'uburwayi kaje mu gatoya, ariko it's okay, andi biragenda. Uraza kuza kumera neza cyane, pole sana kabisa. Urakoze cyane. Ubuzima busanzwe bumeze bute? Ubuzima handi biragenda, meze neza. Ubundi ku enjoyinga birakureba. Birakureba.
abantu bagiye babona ubisobanura ahantu hatandukanye, ariko uyu munsi ngiye ntabwo ndibuze kujya muri details cyangwa se ku byagenze bite igitekerezo wagiye ubivuga ukuntu byagenze. Ubundi mu by'ukuri kubera icyo ubwira umuntu ngo biramureba pa, agende kwira indirimbo abantu bari kuyireba muri screen zabo, indirimbo ifite amashusho meza, indirimbo yakitinzemo neza, indirimbo ifite melody nziza, ninde ubwira ngo biramureba mu by'ukuri? Umuntu wari wese ikintu akora kiba kimureba, kiza birakureba, n'iki kubyarira ingaru birakureba, ubuzima bwawe birakureba, ibyo ukora byose ni wowe bireba, yaba bibi cyangwa byiza birakureba, ubwo nyine nibikuzanira ingaruka mbi ni wowe uzabyirengera, nibiba byiza umugisha uzaba ari uwawe, ariko nyine muri rusange ibyo ubuzima tubamo buba bureba umuntu ku giti cye, wenda mbihuza na n'ibyari bihari muri iyi minsi, kuko akenshi nk'uko abantu bakunze kumva indirimbo zanjye, nkora ku buzima, ubuzima nkunze kuririmba ku buzima cyane, nimbo nitaho ubuzima turimo, ubuzima bw'umunsi ku munsi, yego. Iyi ndirimbo yawe urabona abantu bayakiriye gute pa, uko wabitekerezaga? Urumva nagiye numva ni indirimbo wakoreze mu gihe gito cyane, ushyiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo igere ku bantu bawe vuba, ukuntu watekerezaga abantu bazayakira abonye ariko bayakiriye? Bayakiriye neza, narabishimye cyane, kugeza isaha nk'umuntu wari umaze umwaka ntakora indirimbo, ni byiza cyane, ni n'iby'agaciro kuba abantu batanyibagirwa, nuko icyo mba narabahaye bakigumanye ku mutima, so rero bacyakiriye neza kandi ndabishima. N'uyu munsi n'umuntu utarajya kuyireba ajye kuri YouTube channel yanjye, indirimbo yitwa Birakureba, ndayisharinge n'abandi, asigaye nakoze sawa. Kubera iki wari umaze igihe kingana n'umwaka cyose udakora indirimbo pa, waruhugiye mu biki, byari byagenze bite? Nihaye gahunda yo kwiga cyane, sinzi ko bizarangira, ariko uri mu bantu bize igihe kinini. Ndi mu bantu bize igihe kinini nyuma ya masa, ndiwe nanjye nararangije. So n'ubu ndakiga, ndi kwiga ibintu bya CPA, rero naje gusanga 2013 nafatanyije umuziki n'amasomo, binanira gukontrola fene, ituma nangiza amasomo, so nararebye nsanga nkwiriye gufata iyo poze kugira ngo mbanze nibura ngire aho ngeze amasomo. Umuziki nturangira anytime wawukora, nta cyambuza kuwukora igihe icyo ari cyo cyose, nibyo nari mugiye mu by'amasomo, izindi nshinganaho z'umubyeyi. Muri icyo gihe wari umaze ucecetse pa, ubuzima urumva wari ucecetse uri mu masomo, ariko wanagiraga n'umwanya wo kwitekerezaho ukareba n'ibibera ku isi n'ubuzima bwa buri munsi, wigiyemo iki pa? Nigeze kubona ikiganiro cyawe ku Isimbi TV uvuga yuko wagize agahinda gakabije, wize amasomo menshi cyane y'ubuzima, ubuzima muri icyo gihe wari umaze igihe utuje, wigiyemo iki mu by'ukuri wasangiza abantu bawe? Icyo gihe ho nari meze neza, kuko ntabwo wagusha kwiga umeze nabi, ariko ubuzima muri rusange icyo byanyigishije, hari igihe umuntu avuga ngo ngurwishe igishi ararusoma, niko abanyarwanda baca umugani. Sometimes kwisanga wenda muri uyu muziki, hari benshi muri atari nanjye babigiriyemo ibikomere bitandukanye, njye mfite ibyanjye n'undi afite ibye n'undi afite ibye, ariko ikintu byanyigishije mu buzima ni uko urugamba umuntu uwo ari wese arwana ajya amenya ko arurwana wenyine. Abantu baba bari hariya bagukomera amashyi, komeza, turakureba, turagushyigikiye, ariko ingaruka ziba kuri wowe, sibyo? Kandi iyo hakubayeho ikintu kibi, ni bake bagutabara, ni bake bibuka kubaza ngo ese umeze neza, ni bake nta muntu ubona actually. So nize ko ngomba kwimenya njye first of all, icyo ngomba gukora nkagikora ruko nagitekerejeho kimwe n'abanjye, abanjye mbona n'abanye nabo umunsi ku munsi, nkagitekerezaho naganiriye na mama kuko ari umuntu wambaye hafi umunsi ku munsi, nkagitekerezaho naganiriye na Nadia manager wanjye kuko ari umuntu tubana umunsi ku munsi, at least abo bantu nibo iyo hagize ikimbaho bahangayika mbere, abandi sinjya mbabona pe.
ni bihe bintu abantu bagukunda rimwe na rimwe ntabwo babazi by'umuntu ari guca mu buryo njye nkunda kubivuga abantu babona benshi hinga umuziki w'abahanzi ariko ntako babazi mu byukuri ibihe nakwita iby'amahwa babanyuzemo kugira ngo iyo icyo gihangano kigere hanze ibihe wanyuzemo ukiga iyo masomo ukabona mu byukuri wari witeze ko abantu bari buze ku kukuba hafi bakagufasha byagukamuye byari nk'ibihe pa njye kukubwira ikintu tune kubyara kwanjye nitangira kariyeri yanjye gukora indirimbo sometimes zigasibwa aha ngo turajya tugenda kuri kamwe kamwe duhere kuri ako ngako kubyara byagenze bite kugira ngo nyine bibe ibihe bikomeye cyane kuri wowe ya nta kuntu bitaba ibihe bikomeye kubera ko iyo umuntu abyaye akiri mutoya udasanzwe ufite ubuntu bw'ubucakura bw'iki bw'ikiso uba confused ukumva ntuzi ikintu cyo gukora ariko nyine ni muri cyagiye wowe ubwawe ugomba gufata umwanzuro ibyo ukavuga abantu benshi nka 90% bamaye option babimenye kandi ati nibwo uri gushayininga mu muziki iyo ndayikuremo wenda na nyiri ubwite ntari kubyemera sibyo urabona ko atari responsible beta ko wayikuramo kugira ngo ukomeze ushayininge muri kariyeri yawe ariko nafashe umwanzuro wo gukipinga umwana yego sibyo kuko nari mfite abantu babashije kunsapotinga no kumva ko icyo kintu koko birakwiye ko ngomba gusa kugumana umwana ariyo mpamvu mpora iteka nshimira mama buryo ujye ushimira umubyeyi wawe akiriho uko yaba ameze kose umubyeyi ni umubyeyi yego yeah. Kubera iki iyo ndutayikuyemo pa hari abakobwa bakuramo inda pe ntabwo ari ibintu wumvise ubwa mbere abakobwa bakuramo inda rwose kenshi cyane ariko we kubera iki wavuze uti ndi umwana ariko ndemera iyi nda nzayibyara nubwo se w'umwana atari kwemera atari ari kwemera icyo gihe k'inda ariye burya umwana amenywa na nyina we wari ubizi neza yuko inda ari yari clic ariko we uravuga ngo sinshobora kuvanamo ino nda byatewe n'iki mu by'ukuri mama yatubwiye turi bake turi babiri yego so nta kwikuraho urubyaro rero rubye ya nta mpamvu nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga kubera iki wadapasa azanye bino bintu byo kuvuga yuko rikiriki ari umugabo bagiye bashyiramo n'akagasimba kandi hagati nagiye kuvuga ni umugabo wahunze inshingano ni umugabo utari umugabo bla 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 umugabo yitwa umugabo kubera ko yemeye inshingano akarera umwana nubwo yabatabana n'uwo babyaranye nagiye mbona abantu bakunenga kutagombaga kuzana bino bintu nyuma y'imyaka 15 pa abakunenze kuki batanenze riki ubwanyi yakanaga ko mwese mwari muri industry mwari muri industry sometimes abantu baba selfish abo bose bari kuvuga ngo ntago nagombaga kubivuga and why ahubwo ntabivuze kare kuki batibaza impamvu ntabivuze kare buri kintu cyose kigira igihe cyacyo byabereye mu maso yanyu sinzi niba icyo gihe wari wakageze muri industry wari urimo nari ndimo cyane rwose nakoraga icyo gihe kuri nawe ndahamya neza ko iyo kuri tari kugucika wayivuzeho sibyo murabivuga amezi 9 nta munsi n'umwe wiraga ataje mu nkuru ya pasi I kept quiet ndaceceka seba reka mvuga ngo nseba njyenyine kuko bavuga ngo nta mugabo useba niko bavuga buryo ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe niko abantu bavuga but why se nagombaga ngomba kubiceceka forever ntabwo hari aho atabanye yakoze ikosa rikomeye cyane sibyo yakoze ikosa rikomeye cyane si iryo gusa hari n'andi ibindi byose narabyirengagije ariko iyo umubyeyi ageze igihe cyo kubwira umwana we kandi abonye amahirwe yo kubonana n'umwana n'ibindi ntavuga akabasha kubwira umwana we ngo urumva abana twese turererwa reka mvuge ngo nanjye mbaye ngifite nyogokuru uyu munsi najya mwita mama sinamwita nyogokuru sibyo mwita mama abana bose barerewe kwa banyirakuru babita banyirakuru mama njye mu buzima bwanjye kuva umwana yavuka nitwa pasi ariko umuntu w'umugabo ntabwo akwiriye gutinyuka kubwira umwana ngo uriya wita nyoko deja nyoko karaciriritse sinzi impamvu abantu bavuga nyoko n'umugabo uvuga nyoko abaciriritse pe abantu mfite no mu muco nyarwanda ntabwo abantu babikunda mfite
ya nago abantu babikunda sibyo ni ikinyarwanda turakemera ntawo twagishyira ariko nyoko nakantu nimvu mba nje nyifata nk'imvugo nyandagaze ntaguba wubashye umubyeyi ego yarabiyego yabwiye umwana ati uriya wita nyoko si nyoko ntukamwite nyoko ujye umwita tate sibyo ubwo yavugaga nde mama mama kandi areze umwana kuva kivuka avuga mama wawe niwe yavuze ngo nyoko ego abwiye umwana ngo ntukaje uri wita uriya nyoko ntabwo ari we nyoko uriya ni tate wawe sibyo ku buryo niyo rike yavuganaga n'umwana aramubwiraga ngo mpa nyoko ahubwo ndi nyoko nawe nje ntabwo ndi nyoko ujye uvuga mama ujye wigisha umwana imvugo ivugika hari amagambo tubwira abana aciriritse n'umwana ntago yakubaha ni gute umwana yakubaha igitsina gore yarakuze yumva se yita ahamagara agutuma ngo jye ngo shage ndumbwirire nyoko se hano uwo mwana azubaha umugore gute iyo myitwarire ya Rick wabonaga iterwa n'ikipa wowe iyo washyiraga nawe mu nyurabwenge uvuga ngo ariko uyu mugabo twabyaranye kubera icyo akora bino bintu watekerezaga yuko ari cyo gituma yitwara gutyo ntawe uhindura ntago navuze akantu ngo umupira yari umukara niyo ucuye ntago uhinduka umweru completely uguma ari umukara nta gitangaza kirimo kuba yabivuga kuko niko yahoze yego noneho ikirenzeho nyuma yaho ndamugandye noneho kuko communication yanjye nawe idashoboka kandi nawe ubizi ubibona ntago tuzahora muri on and off on and off I'm tired njye ndarushye beta ujye uvugana n'umwana wawe umwana wawe ni mukuru muri vacance akubwira ibyo akeneye ufate inshingano zawe nanjye menye izanjye niba arizo tugomba kugabana 50-50 tuzigabane arangije ikintu yakoze yahamagaye umwana rimwe arambwira ati mpa nyoko sitili nanze kuvugana nawe nka gatatu ikintu yakoze yahise abloka telefone y'umwana nkuko nakubloka kuri WhatsApp abloka telefone y'umwana cyangwa bloke yawe abloka telefone y'umwana igitangaje yablotse umwana njye ntiyabloka abloka umwana kuko nanze kuvugana nawe sibyo so uwo mubyeyi ntabwo njye naranamuhamagaye ndamwani ndakugaye kuko ikintu nanamubwiye namubwiye ni umwanya wari ufite wari uwo kugira ngo wubake memories hagati yawe n'umwana kugira ngo nanakura kumva za nkuru zose kuko ikibazo gihari muravuga ngo ndi gushyira hanze ibintu ni iki se ndi gushyira hanze ko mwabyishyiriye hanze n'ubundi uwo mwana azahura n'umuntu amubwira ati ya uriya ni wa mwana wa pasi se yihakanye you know sibyo ahubwo icyo gihe yagakwiriye kuba yaraje twafashe n'umwanya tuyicara njye nawe n'umwana na manager ngira ngo dusase inzobe sibyo umwana iyo afite imyaka 12 umwana aba ari mukuru avuga ati wenda mu magambo make kuba ntarabaye hafi yawe wenda habayemo amakosa ivi na ivi sorry wenda nanjye mvuge ni rwose dukavaringa ibyo bintu sibyo papa wawe kuba atarahabaye twese twakoze amafuti bigenda nabi nanjye mubwire nti sorry ariko twagerageje kuvuga nagerageje kuvuga icyo kintu ambwira ko atari ikintu cyo kuvugira imbere y'umwana turanashwana cyane ahubwo dutandukanye abonanye n'umwana nyuma ajya kumushyiramo amagambo mabi njye ntago ibyo bintu amagambo mabi gute amagambo mabi yahe ayo nyine yo kuvuga ngo nyoko nyoko ntuka nguriya ntabwo ari nyoko hari n'ibindi ntabasha kuvugira ntavuga yabwiraga umwana bibaye too much ibintu bibaye too much naracecetse umuntu wese hano muri iyi industry iyo habaye akantu baramvuga ubanza ndi mu bahanzi bavugwa bavuzwe cyane muri iyi industry cyane kabisa bavuzwe cyane muri industry beta rero ko niba igihe kigeze ngo nanjye njye mvuga ntabwo abantu bakwiriye kuza kumbwira ngo simvuge kuko umunsi bamvugaga ntawe bagiriye inama ngo areke kumvuga that's it abantu banabimenye bagakwiriye kuba nabo baragiriwe inama yo kureka kubivuga kuko nanjye icyo gihe uko birirwaga bavuga narakomerekaga and why mwumva ntashaka kuvuga umugabo mugenzi wanyu
igitangaza bari kubivuga benshi n'abagabo. Yeah, uri gushyira umugabo hanze nako mwagombaga kwicara mukabiganiraho muri babiri. Hanyuma sashize imyaka ingese 15. Oya my dear, hari igihe ibintu birengera ubwo nyine byararengereye. Niyo ribiza kubiriho icyo gihe. Niyo yari kudukiranura. Byari byageze aho ngaho. Harimo ibintu byinshi cyane kandi byinshi cyane bibi ntavuze, kandi uko muri gukomeza kumuvugira niko muri kumora ahantu bigatuma ashaka kuvuga ibintu. Murekeraho kumuvugira niba mumukunda. Mbona mwese mumufitiye crush. Twese abagabo se utumye nseka. Ndabizi abagabo n'abagore mwese ndabona abantu bamwe bari no kubyita ifuhe bati pasi yafushye kubera ko Rick Rick agiye kwirongorera undi mugore. Reka rero nkubwire ikarongoye nashima Imana rwose nkanamwifuriza urugo rwiza. Ubikuye ku mutima cyangwa ku mutima? Ndarahiye mbura umwana wanjye impore komera makomera rwose nkanamubwira ntuzagira urugo ruhire ubundi nkasigara nsegera umwana umwana w'abandi ashatse nta kindi nakora. Urumva kuko Ricky ni kenshi cyane yashatse ko mbana nawe and then ndanamubwira ni njye niyo waba ari we mugabo wanyu musigaye ku isi. I can't Ricky ndamuzi I can't njyewe rwose sha ntibyambabaza mana ahubwo atubabarire niba yaranakoze ubukwe na posting amafoto tumuhe congratulations cyangwa niba anadukubite save the date niba buhari cyangwa dukubite invitation dutegura amakado. Ariko sepa burya abantu babiri burya urugo rw'abantu babiri iyo bitagenze neza buri wese abafitemo akaboko nubwo wenda percentage zaba zitangana wowe Rick Rick nta bintu yajyaga gushinza akubwire ngo uko byana kose nange ibi ngibi ndabigushinza aya makosa ndayagushinza aya makosa aya makosa nta makosa yajyaga gushinza we dore ibyo ashinja bibiri. Mwese murabizi ko yanyihakanye ku karubanda. Ashinja ko ntakuyemo inda first of all. Ikindi cya kabiri mbwira ukuntu umuntu utarigeze uhaba mu gutwita kwawe amezi icyenda yikora akaza n'umutwe ngo ndashaka ngo umwana ngo umujyane iwanyu nkaho iwacu tutazi kurera nkaho y'amezi icyenda ari ahari. Niba ari icyo namukoreye ubwo nicyo nta kindi kintu nigeze mukorera. Azababwire niba avuga ngize Imana yanavuga kuko byanatuma n'ibindi bisigaye mbivuga. Hanyuma azavuge nta ndezo namwatse nta pampa namwatse nta kintu na kimwe iwacu bigeze bamwaka. Mama yarahagije yarihagije kugeza uyu munsi mama niwe ukora buri kimwe. Rwose mana abantu bicare batuze n'uwo mugore yaba agiye gushaka yicara atuze ntacyo nkeneye rwose nta gahinda nkeneye kijyanira agahinda ke. Yego na nibyo ariko pa none se baravuga ngo ntawutinya ishyamba atazi icyo bahuriyemo. Ntago Rick ari umuntu nakwifuza pe icyo cyo ni ukuri ariko wakaba wimwifuza kubera ko umwana mwabyaranye azahoraho nta mutazatuma ashyira ibintu byinshi hanze mumbabarire. Kuko mfite n'ibimenyetso byinshi cyane mumbabarire mutazatuma ashyira ibintu byinshi hanze. Ejo nabwiye Emini harimo n'ibyo navuga ahari bagahita bamfunga ntibanza nabanza nkahamagara Ribu nkicara mu biro byabo nkavuga ntirongeye gutangaza ikiganiro hano nyemereye igivuge kirangira ubundi munyifungire kuko n'ubundi byose ni kimwe. So harimo ibintu byinshi cyane ntavugira kuri mikro. Harimo n'abavuze ngo bantutse ngo sinagomba kuvuga baranuka ngo ndi igishegabo ndavuga wayi mwumva tugomba guhishira umugabo. Niba atarakoze inshingano ntazo yakoze nta ndezo mwatse ntaki ahubwo iki gihe nicyo cyari kigeze cyo kugira ngo uko kuri kugire namwe nawe yumve uburemere bw'uko bamvuze mu mezi icyenda ntwite.
numva ngo wewe wabivuze ugamije iki? Ugamije yuko nawe yumva ububabare wanyuze mu mwezi 9? Oya. Nshaka kumubabaza ntago navuga ibi ngibi. Hari ibindi navuga byo kumubabaza. Hari ibindi byinshi nabona byo kumubabaza. Hari n'abantu batangiye gutekereza bati pastor kubeshyira umuntu ari kugira ngo indirimbo yirebwe, ari kugira ngo yongere abantu bamuhe attention nyuma y'imyaka myinshi y'igihe kinini atari muri industry cyangwa se atari kugaragara kuri spotlight. Abo ngabo burababwira ikirero bati uri kubeshyira umuntu kugira ngo ngire uvurwe. Bategereza ikiganiro cyanjye kuri YouTube. Kuri YouTube channel yawe. Kuri YouTube channel yanjye dapas. Noneho ibyo bavuga ngo kubeshya, narababwiye mu byo maze iminsi byose mvuga, narababwiye ngo umuntu wese wabanye nawe akaba yaratandukanye nawe neza asari ijambo cyangwa andike muri comment ngo ibyo uvuze uramubeshyeye. Mu gihe iyo comment ntarayibona, mu gihe abo babanye nabo bafite ubuhamya bwabo batanga, mu gihe nakiriye message y'umuntu wavuze ngo yamutwaye lens muri Ohio, so ntago nonese murashaka mvuge iki cyiza? Nge nta cyiza kenzi, umuntu ugifite n'ukuri nakivuge. Kandi nimungore munsaba kuvuga ibyiza, ntabyo ndi buvuge n'ukuri, ntabyo nzi. Kuri icyo ngicyo nagiye mbona abantu, hari abantu bagiye bakora inkuru bagafata ifoto yawe bagashyiraho Princess Priscilla, bagashyiraho Lick Lick, bati aba bagore babiri Lick Lick yabangirije ubuzima cyangwa se yabamenegeje yabababarije umutima arangije arabata. Ndibaza koko ayo makuru pasi arayazi ko Princess Priscilla nawe yababajwe n'uwo babyaranye? Ngiye kuvuga umugabo wawe, ndavuga nti reka ndutire umugabo wanjye aho ngaba utewe ku karere. Ibyo ndabizi, ndabyumvise nk'uko namwe mwabyumvishe. Ariko kindi nta kindi nzi, ariko nyirubwite nawe yagaragaje sinye kuri ibyo bintu byabaye. Kumva so rero, ahubwo wenda Priscilla namukomeza nka namubwira nti ubundi yumvaga biri bugende bite mu by'ukuri, ko yaramaze kubona ibimaze kuba, ko yaramaze kubona story nyinshi, waya atagize umutima ugeze. Hari ukuntu uriya muvandimwe wacu ari ni manipulateur mwiza cyane, arakumanipira shaka kwereka ko ari mwiza nyine tu. Polisane umwana akomere niba gifite ibikomere, kuko twe twabikize kera. Wabigenje tu kugira ngo ukire ibikomere pa? Hari n'abandi bantu turi badukurikiye none abafite ibikomere byabo by'ubundi buzima, ndetse n'ibyo ngibyo byo kubyara n'abantu bakabihakana, abandi bakihakana abana, hari nabo bajya babyara n'abantu ubyo byumva umuntu akabyara n'umuntu akahita avuga yuko ari indaya cyangwa atari umugabo utera inda wenyine cyangwa ko adatera inda cyane. Ariko niko bose bavugana amagambo narayabwiwe, ariko njye amahirwe nagize umuryango supporting, mama yarandi hafi, mwana wanjye nabyo yarandi hafi, ntabwo nabaye mu muryango wishimye, umuryango aranyakirura supportinga, sibyo? Urabyakira ko byabaye, ntabwo bari basanzwe bazi ko ndi umuntu ugira amanyanga n'ibiki ku buryo bari kunterera hejuru bati wari waratinze, sibyo? Babifashe nk'ibintu bibaye and then barabyakira. Yego, hanyuma utwo gukira ibikomere rero mw'abantu mwe, ukira ibikomere kubera wowe ubwawe. Niba utazi gusiba ikintu mu mutima wawe, niba utazi gusiba umuntu mu mutima wawe, n'abantu numvisha avuga ngo ubwo pasi aracyakunda ariki yo nta kantu habe na gatoya nawe ubwo arabizi. Byanyabyo murahirire ngo iki se? Oya, wirahira, ndizera imvugo yawe itarimo kurahira. Ibimenyetso birahari Sheri, ibimenyetso birahari, nzabishyira kuri YouTube channel yanjye kugira ngo amagambo y'abantu nabo bashaka kunsebya ngo pasi yavuze. Ntakosa nakoze kuba navuze, buri wese n'ibikomere bye, buri wese no gukira kwe, buri wese n'ibibazo bye, buri wese n'urugo rwe, reka mbyite gutyo, n'umuryango we, n'ubundi uwo mwana byonyine yakuze yavutse mwatangiye kumuvuga akiri mu nda, n'ubundi ntaho nta hantu na hato nari kumuhisha kugira ngo ibyo bintu ntazabimenye, ahubwo beta ko yagombaga kubibwirwa n'ababyeyi be,
bakani ya excuse kugira ngo uwo mwana nanabyumva hanze nabibwirwa n'abandi bantu bizamukomeretse. Ahubwo se nange mbona baravuga basi uyu mwana ko wende yamaze kuba inkumi, nabona izi nkuru zivuga yuko papa we yamwihakanye, mama we yaciye mu bikomeye, ntibizamutera ipfunwe mu byukuri? Arabizi nabikomereye ndakugira, arabizi byose. Arabizi kuko nawe bamublotsa areba. Uri kumva? Umwana wishimye, ni umwana umeze neza, kagishye. Ibi ndi kuvuga byose arabizi. Warukire kutubwira donc uko wakize ibikomere rero ni warukire kumbwira uko wakize ibikomere ndetse ni somo wigiyemo. Ya gukira ibikomere bituruka ku muntu nyirubwite, kumenya gusiba ibyakubabaje, kumenya icyakubabaje ukakirinda, ukanakigendera kure. Niyo mpamvu rero niba narakomerekeye hariya nagombaga gufata umwanzuro wo kuhirinda nkanahagendera kure. That's why ubwira ngo nta gatima na gatoya na gato mfite pe. Sibyo, ubwo cyari igihe cyo kujya gushyira ibintu hanze, namwe mwanshyize hanze message. Aka message gato uba wumva wagenera abagabo bateye inda bakihakana abana cyangwa se bagatererana abo babyaranye, pa aka message gato cyane uba wumva kari ku mutima kabisa, akantu kamwe mvuga nutera inda. Like umukobwa nakubwira ngo wamuteye inda, cyaba inda ari iyawe cyangwa atari iyawe, niba wumva utazaba responsable udashaka kubyemera, aho kugira ngo umwihakane atwitane icyo gikomere, n'umwana azabyara agira icyo gikomere, byari tukambwira ati okay ndabyemeye ko nayiguteye, ariko ntago ndaba responsable, ntago mfite ubushobozi aka kanya, icyo nzabona nzajya ngufasha pointre. Umukobwa agenda yishimye, atwita yishimye, atwita afite umutima mwiza, avuga ati okay nabishobora azamfasha, natabishobora nyine ubwo nzamenya ko atabishoboye. Hanyuma ako kari akantu ka mbere. Aka kabiri rero wari umbwiye tuhari utuntu tune twambayeho dukomeye cyane, ubwo se ko watumye mbyibagirwa ndatwibuka. Ibyibuka byose ariko wari ukiri kumbwira utuntu tune twakubabaje, twakubayeho nyine tukagukamura, utangira ku cyo gutwita ari waje muri click, wari ugiye kumbwira aka kabiri? Nibikise nibyi ntago mbyibuka, wayisuncamo ubwo nyine story zitazibagirana, ariko mu byukuri wari kiri kumbwira reka nkwibutse doc ibintu byakubabaje, doc ibintu byakubabaje bikabuka. Ndabizi ndi kubyumva, ariko na nise nibagirwa uburyo nari nabikurikiranije, kuko muri industry umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi cyane bitandukanye, abarimo abanzi, abarimo abakurwanya, icyo ni ikintu kizwi, ntago ari ikintu kibanga wenda ngo uravuga ko ukunzwe na bose. Hari n'umuntu usanga mufitanye beef na n'icyo mupfa mutanaziranye mutaranavugana, so ni byinshi actually, ariko we are still here. Iyi ndirimbo yawe ishingiye kuba biri kuba kuri social media, ku mihanda, imihanda yanyereye wayisohe mu bihe, hari inkuru y'uwitwa Yago ndetse n'inkuru y'uwitwa Sabe, abona abantu bose mwagiye mukorana ibiganiro kenshi personally, wowe pa ibyabaye kuri Sabe ni ibintu wakiriye gute? Ntago ndi umuvugeho kuko Sabe reka mvuge ngo ni umushuti wanjye cyane kabisa, ndabizi sibyo. Biragoye ko nagira ikintu mvuga kuri Sabepe. Ibyamubayeho byaba ku wundi, byaba no ku wundi mugabo, ariko nyine ukuntu isi iteye, iyo hakubayeho ikintu abantu so yiyakire, nta kundi nyine ubwo byarabaye, kandi ntago wasibanganya ikintu cyabaye, akomere n'umuryango we. Hari isomo ridasanzwe abantu bakavanyemo? Never and never trust anyone. Never. Habe n'umwe. Nicyo kintu navuga kuri biriya bintu. Doko kutizera na se muri bino bintu, doko biraza gute kubera iki ariyo namutanze ugendeye kuri bino bintu? Ntacyo narenzaho, gusa nicyo kintu navuga. Kutizera
abantu kutizera n'inkuru ya Sabe navugaho kutizera abantu never trust anyone yaba ari wa muntu kuri Rwanda gusekera yabarinde ya ibyamubayeho byaba no kuwundi akomere n'umuryango we umugore wundi nonaha ushobora kuba ari mu bihe byuko umugabo we yamuciye inyuma cyangwa se umugabo umugore yamuciye inyuma ako se ubundi ko mwamushinjije ko yamuciye ntago ari bundi kuvuga ndi kwivugira muri rusange umugore uri kudukurikira nonaha umugabo we yaramuciye inyuma abizi cyangwa se umugabo umugore yaramuciye inyuma babizi kuri wowe wumva wamugiriye inama nk'uwo muntu ya no kugerageza kubiganiraho mukareba ko izo ngeso zishobora gushira sivyo mukabiganiraho mu gihe runaka wenda bibaye rimwe ufasha umuntu muri mwe uramubabariye kabiri ariko iyo bigeze ku nshuro ya gatatu bikiri bwa bundi buryo runaka nagerekaho n'indi kandi uko mushwana gutyo niko havugirwamo amagambo mabi uko bagira gute oya no kuri kw'Imana beta ko yarusohoka urugo nokuri agasenya kubera ko yaciwe inyuma none se umugabo azaguca inyuma inshuro icumi aguca inyuma inshuro makumyabiri ngo nukuri umugore ngo ntuzasenya ariko bavuga ko ariko akuzaniye uburwayi buretse gato akuzaniye uburwayi byaruta ukabwizanira ukamenya ko ari wagiye ukabwizanira kurenza uko umuntu agenda akakuzanira uburwayi urumva hahandi uba uri aho ngaho watutubikanye mu ntuzayuko ntacyo udakorera umugabo nta na kimwe ariko umugabo ntanyurwa cyangwa se umugore ntanyurwa niba mugerageje kubiganiraho ibyo bintu mukabona ni ingeso yanze gucika mu rugo aho kugira ngo mugume muri ibyo bikomere nibyo bituma abantu bicana nibyo usanga mu gitondo umuntu yishundida bikamurenga akicunda beta ko warusohokamo na mambo yo kwihambira mu bikomere niko navuga ya pa turi kugenda tunagana ku musozo uzagira igihe urateganya kuzagira igihe ugakora ubukwe cyangwa uzarera umwana wawe hanyuma to the end of time no ubukwe ni ikintu cyose kitubaho mu buzima ushobora guteganya ngo ntabwo nzakora ariko Imana ikaba yiteganya ko ngomba kuzabukora sibyo kandi ndacyafite ibintu byinshi byo gukora urumva kandi ikindi burya umuntu aba yarakanzwemo urumva ugomba kubanza gutuza ukanabanza kumenya nkeneye nde kwanza niba ari n'umugabo uwo mugabo nkeneye ninde at least niyo yaba afite defo runaka kuko nta mwere ubaho buri wese ni umunyamafuti ariko se izi nzazihanganira so rero biba bisaba kubanza gutuza iyo wakanzwemo barakanzwe pa rero proje zindi zigomba gukurikira nyuma y'ino ndirimbo rero turi kugana ku musozo proje ya nyuma ni igiye gukurikira nyuma y'ukwezi ndabaye indi ndirimbo ni featuring n'umuhanzi ntavuze mube mubiteganya ko ni indirimbo nziza and then ariko babe bareba birakureba mbibutsa ko iri kuri YouTube channel yanjye Oda Paccy bayireba nzi neza ko no muri iki kiganiro muri comment bari busange ipininzi naho bagemo bayirebe ya hanyuma banankurikirane ku ma platform yanjye yose ni Oda Paccy bari Instagram TikTok Facebook na Twitter ni Paccy Oda so ba following kandi bakomeze basangiza abandi ibikorwa byanjye pa turagushimiye cyane n'ukuri kandi namwe murakoze kunyakira ni ubwa mbere ariko murakoze kunyakira kuri Max thank you so much Ayese rero akaba ari ibyo ngibyo Oda Paccy yadutangarije nizere ko munyuzwe n'ikiganiro tugiranye so mugisangize n'abandi bantu nyine nabo babashe kumva ukuri Oda Paccy yivugiye ngira ngo mwumvise yuko afite uburakari yarababaye yarakomerekejwe ni verisiyo yiwe buriya nagerageje no kuvugisha Rick kugira ngo nawe twumve icyo atangaza ariko ntibyadukundira ariko uko ugenda kose buriya nawe afite verisiyo yiwe harimo amasomo menshi cyane muri kino kiganiro cya Oda Paccy asubije abagendaga bibaza ibibazo byose ibyo kuba ari gushaka kuzamukira gushaka kugaruka kubera Rick ibyo kuba ari guhemukira umwana kubera iki bivuze nyumyaka 15 n'ibindi byinshi cyane ndetse n'amasomo umuntu yakwigira mu bintu biba biri kutubona umwe mu bahanzi bakuru n'umwe ndetse no mu bantu bakuru aba yarabonye byinshi kandi
aba yaranyuze muri byinshi ayandi makuru rero ahari nuko wa mugabo uheruka kurasa uheruka gushaka kurasa Donald Trump amakuru mashya nakubwira kuri ibino bintu nuko burya yaramaze amasaha 12 yose aryamye mu gihuru ategereje ko ari buze kurasa Donald Trump yahageze imbere ya Donald Trump aho Donald Trump yari gukinira golf n'umushuti we ngira ngo uri kumubona nyina ahangaha bamucakiye ariko baje kumutahura cyangwa se kumufata atarabasha kurasa cyangwa se atarabasha kubomora cyangwa se gukora mu mbarutso ngo arase former president wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akabiri n'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump so nibyo ngibyo abantu nagiye mbona batangara cyane bavuga bati umugabo wamaze amasaha 12 ategereje ko ashobora kuza kurasa umuntu ni umugabo w'igitangaza rero uwo mugabo akimara kumva urufaya rw'amasasu nubwo bamurashe ntibamuhamye yahise yiruka baza kuza kumufata aho ngaho basanze yahataye imbunda ya AK-47 ndetse yahataye na backpacks cyangwa se udukapu tubiri two mu mugongo hanyuma bahasanga n'utundi du PS tugera nko muri tungahe hanyuma rero bamufashe nta nubwo yigeze arwana na gatoya yahise atega baramucakira mu buryo bwo oroshye so muri hakurya rero muri mu burenge mu burasirazuba bwise nuko uburusiya bwongeye kwigarurira uduce tubiri dukomeye two mu mujyi wa Ukraine bigaruriye imijyi ibiri ikomeye cyane hanyuma perezida wa Ukraine ntabwo yigeze agira ibyo atangaza kuba uburusiya bwigaruriye iyo mijyi yo muri busoma gutera nimba ngo Kaskirimbari Kaliski sinzi ni ntabwo ari cyongereza mu byukuri imigi rero bigaruriye hanyuma ikindi nakubwira ko nuko Zelensky we yahise aho kugira ngo avuge ku bijyanye no kuba uburusiya bwigaruriye iyo ibyo bintu we yahise yifuriza Donald Trump gukira vuba ndako gukomera kubera ko ntabwo yakomeretse yamwandikiye ubutumwa bumwifuriza gukomera muri bino bihari ari gucamo byo kuba abantu bari kugenda bashaka kumurasa cyangwa se amaze gusimbuka urupfu kabiri hanyuma abantu bakomeje kugenda bibaza kubera iki ubundi uyu mugabo Ryan yashaka kurasa Donald Trump ubundi uyu mugabo n'umwe mu bagabo bagaragaje ko bakunze kuva 2022 ubwo Uburusiya bwatangira kugaba ibitero muri Ukraine yagaragaje yuko afitiye urukundo abaturage bo muri Ukraine kubera ko yavuye muri Amerika agenda ajya Kyiv muri Ukraine avuga yuko agiye gushaka aba veterans cyangwa se aba volunteers bashobora kurwanira Ukraine bakajya kurengera uburenganzira bw'abaturage kubera ko yanga Putin cyane kubera ko ari umuntu ukunda kumena amaraso y'abantu kandi Donald Trump we ni umuntu ukunda Putin ngira ngo no muri presidential debate ubwo yari kumwe na Kamala Harris Donald Trump yashinjije uyu mugore ko yanga Isirayeli ndetse anavuga yuko abadahangayikijwe na genocide iri gukorerwa abaturage hariya muri Gaza ndetse Kamala Harris nawe amushinja ko ashyigikira abanyagitugu barimo Donald Trump barimo uyu mugabo Putin so Putin rero muri reaction we nta kintu yabivuzeho ahubwo icyo yavuze nuko yahise avuga yuko yongereye umubare w'abasirikare bakagera kuri miliyoni imwe n'ibihumbi 500 bari active bari gukora akaba baye umuntu igihugu cya kabiri gifite abasirikare benshi nyuma y'Ubushinwa hanyuma bavuye bari miliyoni 1,330,000 urumva bazamutse yongeyemo abasirikare benshi cyane urumva ko ikijyanye n'urugamba cyo gikomeje gushyuha so ndabashimiye cyane rero mwese tubana mu biganiro byacu bya buri munsi reba nimba warakoze subscribe n'usanga barayikoze ukande kuri like kuri no video kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu bambere ukande no kuri notification kande kuri all kugira ngo nyine utazajya ucikwa na video iyo ari yose twa uploading hangaha kuri Max TV ndabashimiye cyane of course kasi episode that's my name kabu